Kas ledīja lāži? Narīši mēķēni kumona garu gamberi. Umukura mūna čī? Nūva gari vienu vidasansko, nūva gari nginzo zēru. Ok, kujinjara mūri prezidansi lēru. E, jēmē zvīti. Uka wana na nao? Hīnjira, ajizu gugu wana wane awana wērši chāti. Wabai mnienda jisirikati. Eko, wabita wa jipi. Ewa wa jipi. Eko. Nagize ubwoba yango baradutwara. Bera nabana biza. Twagezeyo. Sande Park ni mu kiganiro inkuru yanjye ndi kumwe n'uyu mwana muto cyane w'imyaka 9 Luange. Bite bite. Ibyiza. Amakuru. Ni meza. Umeze neza? Yego. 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 Kuduhere na twari twiza. Ni ndo tukuguriye? Ni mama. Ni mama. Yego. Mm. Ajajajaje. Amakuru yawe se. Ni meza. Ihutari se hameze gute? Meze neza. Ihutari hameze neza? Yego. Harya utuye utaragana hehe? Utare itumba. Itumba. Uzi ko ari ari iwacu. Yo naririwe, nonize primary, byose byose byose. Ariko ni kera. Utaraganya no kuvuka. Ubwo duturuka hamwe. None se amakuru yawe. Neza. Ufite story nyinshi? Yego. Ufite story nyinshi? Yego. Yewe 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 ejo ndahuye n'umu na Madame Jeannette Kagame. Yego. Wagiye kumureba kuri televiziyo. Yego. Okay. Mbere wari uzi kokora iki? Ari nari nzi ko ukiri umwana cyane. Wari uzi kokora iki? Nari nzi ko ari umuyobozi w'Imbuto Foundation. Oye, ukiri umwana muto? Ubwo ntabwo uzi kokora kuri televiziyo. Nari nzi ko bari mu rugo. Yicare byonyine icyo nari nzi aba ari mu rugo ne yicariye nicyo nari nzi ariko narakuze ndabimenya ko afite Imbuto Foundation ari umuyobozi w'Imbuto Foundation yego ni na fascinate yego byari bimeze gute rero kubonana nawe tubwire byagenze gute kugira ngo ubonane nawe ejo bundi uri umwana nyine wayoboye abandi asangira nabo mukina nawe muri presidence mu rugwiro cyagenze gute rero cyace muzenzira baraguhamagaye byagenze gute rwa nagezeyo twarakinye abana twese turahura turamenyana yego bagera muri gahunda bavuga abana bafite impano kwako kwari abana benshi kubera ko ari njye wari uyoboye abana kuririmba ni njye wateye indirimbo ya Dore Akazuba turaririmba intore zacu zirahamiriza yego First Lady yaraje narishimye cyane kumubona bwari ubwa mbere umukora mu ntoki naramubonye pe yego Nūva gari vienu vidasansko, nūva gari nginzo zēru. Ok, kujinjara mūri prezidansi lēru. E, jēmē zvīti. Uka wana na nao? Hīnjira, ajizu gugu wana wane awana wērši chāti. Wabai mnienda jisirikati. Eko, wabita wa jipi. Ewa wa jipi. Eko. Nagize ubwoba yango baradutwara. Bera nabana biza. Twagezeyo utwerekana tujya mu byicundo turakina yego hanyuma nyine narishimye cyane gusangira n'umubyeyi ndetse yanaduhaye n'imana ya keke yego menya yarabizi ko nkunda keke yego narishimye cyane mu munsi nazibagerwa yego
numustazibagirwa umva nukuru zavuga ngo iki uziko natwe twese twifuza guhura na ba first lady na president akoyo wageze gutya paf murahura murasangira arguhana keke nkuko yifuzaga eh umva nukuru zavugira icyabana bawe cyangwa abandi bana zanza babwira ko nkiri mutoya nagize amahirwe yo guhura n'umugore n'umukuru w'igihugu yego nzababwira ko byari bitangaza cyane nawe mbifurije kuzahura nawe yego waramukunze naramukunze cyane n'umubyeyi w'abana bose bari bahari abakene abafite ubumuga nanjye bwari ubwa mbere rwose mubonye numubyeyi rwose w'abana bose yego nesumvaga mu mutima wawe hameze gute ukimubona bwa mbere wamubonaga kuri televiziyo nibo bayoboye igihugu ubundi iyo uvuze president ituvuga nyine na first lady yego nibo bayoboye igihugu mbese ukimubona bwa mbere yego tubwire rero nkimubona bwa mbere naho mba nakeza ko ari inzozi ariko hari igihe najyaga murota oya twahuye nabwo nakeze ko ari inzozi nanone ndi kurota ariko uhita wikubita ku matama papapapapa ariko nasinziriye nasanze ari we twarasangiye byari ibintu byiza cyane nanjye ntabwo nzabyibagirwa pe ninzakura nzamushimira n'ubu ndacyamushimira yego hari ikintu nashakaga ko hari indirimbo nashakaga kumuririmbira nubwo umwanya wabaye mukeya ariko ubu namuririmbira muririmbire wenda hari ukukumva Madamu Perezida muteyi wacu reka nkuririmbire ndagukunda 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 cyane wa ati madamu Perezida ndaguku iyo ndimbo narayibonye sibyo bravo niko ubwo ugiye kumanuka ibutare rero abandi bana bazabona amafoto amavidewo uri kumwe na first lady ntuzabirataho ntabwo ari byiza kwirata ariko ugiye nabirataho umunsi ko ugiye nabonye first lady twasangiye nabo bashobora kugira amahirwe bagahura nawe nabo bagashobora kukwemera uzi ko uzi ubwenge barabikubwiye ko uzi ubwenge wanze ubwenge nta kibazo ndabuzi yego oke nese wifuza kuzaba first lady nawe yewe byanashoboka nka wawe cyangwa ukaba perezida perezida w'umugore abaho abaho nubwo tutaratora perezida w'umugore ariko abaho nkawe uramutse wiyamamaje kera nukura ukaba nka perezida ubwo umugabo azaba yitwa ngo iki nawe zose zaba zajya bamwita first lady rwanje nuba perezida ubwo umugabo azajya amwita first lady ahubwo twagurana wakaba perezida kandi ari wowe twatoye biragucanze biranjanze reka rero uzabe perezida wa mbere w'umugore sibyo imana nizabimfasha nzabishobora yego ariko mu buzima busanzwe ngewe numva nawe umudogiteri uvura abantu bo mu mutwe
kubera iki se ruwa nyiri umwana mvuye kwigushisha njye na mama nahuye n'umuntu n'umukobwa ugeze nk'imyaka 18 yego wambaye ubusa ndabaza mama kubera ko nyine cyari igihe cyo muri kovide ndamubaza se mama muri ya muntu katambaye agapfukamunwa ntago abapolisi baramufata arambwira ngo nyine ni umuntu ufite ikibazo cyo mu mutwe sinabisobanukirwa ndakomeza ndamubaza ubona wese ko mbona ngo nta nyene yamaye ndamubwira ngo nagenda muha igitenge mu rugo nyuma nyine atasobanura ko nyine ari umuntu yari yambaye ubusa yego mbwira mama ngo cyangwa se yabuze ikintu cyo kwambara arambwira ngo nyine ngo ntabwo yakibuze ngahubwo n'umugayo wo mu mutwe yego naramubajije ngo twakoze kugira ngo abantu bareke gusa kurwaya nyine izo ndwara zo mu mutwe nta gisubizo ndabona ariko kuva uwo munsi niyemeje ko nzaba umudogiteri uvura abantu yego sha nibyo ugomba kubavura kandi birashoboka yego sibyo yego birashoboka cyane yego none se tubwire muri perezidansi wabonye ameze gute muri perezidansi ngo haba ibiti byinshi yego ngo n'amazu y'umweru yego naragiye nkazajya mbura inshuti ariko hari umwana twazanye ufite ubumuga bwo kutumva no kuvuga niwe nagiye gushaka ngiye nsanga ari kumwe n'abaje nyine kwa kundi umuhamagara mu marenga naramuhamagaye isi ya nyuma umujefe umwe barambonye ngo ngwino naragiye mfite ubwoba nambwira ngo ushake iki ngo ndashaka umwana kuko nyine nari nabuze uwo dukina nyine nahise mufata turagenda turakina ariko nari nagize ubwoba bwinshi cyane uzi uko icyo utenyabaje pe kuko bafite imbunda ziriya mbunda nizo kukurinda reka wowe rubanje nizo kukurinda kugira ngo ugire umutekano ubeho neza wige neza n'umukuru w'igihugu akomeze kutuyobora neza sibyo na fasiti redi bizagira guha izo mpano yaguhaye byose tuzanye gutinya abajepe ni ukugira gutya rero fasiti redi araza muranakina n'umupira umupira ntabwo mwakinnye iki twagiye mu byicundo aduha impano yego adufasha gukata keke yego byari byiza cyane bumvise avuga gute fasiredi bumvise avuga neza nyine umubyeyi numva ameze nka mama wumva ameze nka mama yego niko bimeze ni mama ni tapi w'abana bangana nawe cyane yego oke niki wamushimiye cyane ibaze kugukura ibutare mu bana benshi abana b'abakene abana bafite ubumuga abana bafite impano pafu na ruwanje azamo iruha igihe bimeze gute wamushimira gute ntabwo nabona uko mushimira kuko ndamushimira cyane ibyishimo ni byinshi nituzongera guhura nzamubwira mushimire uburyo bw'ukuntu yakira abana n'umubakene abafite ubumuga ndetse akakira n'abafite impano yego ndamushimira cyane rwose naho arabyumve ko mushimira cyane yego ariko ntibifate ko nk'umuntu mukuru ati naho ari rwose niko wabaye umuntu mukuru ruwa ntabwo ndakora nkiri umwana ukiri umwana mbese ndo kwigisha kwifata gutyo kuvuga neza gutyo byaraje yego
Nishu gira amanota meza ruwa? Yego. Haryo wiga he? Kuri Konto National de Padre Butare. Ah. Ega abana b'abakire. Eh. Ega abana b'abakire. Eko international. Eh. Urumwana mu bakire. Eh? Urumwana mu bakire. Oya. Ngoya. Yego. Aha. Nuko rero. Uramutsuye na prezida. None byagenda gute prezida uyoboye igihugu cyose cyagenda gute? Nubwo guhora na first lady nabwo ni nko guhora na prezida. Rero mva barabana n'umudamu we ni mama w'abana be bafite umuzu abuzukuru. Aha, guhora none na prezida. Umva byemeze bite rubanje. Kwa na prezida byo na hakunze kuno na byifata mu guko hakunze kuno na bivuga prezida mu nyamaso ku maso na shimana ndi fast lady ameze nka prezida na una mushimira cyane kuno nari papa w'abana bose ari papa w'abana bose bo mu Rwanda n'abandi bose nkamushimira ukuntu afasha abantu batishoboye abakene abafite ubumuga nkamubwira ko tumushyigikiye yego umushyigikiye uzana mutora se wageze igihe cyo gutora Ntabwo ntege imyaka ariko aho nzaba ndi mu rugo uzabwira mama ati jya gutora perezida ariko ntabwo ari ukumubwira kumutegeka ni ukumubwira neza kuko iyo ushaka ikintu ntabwo ugitegeka uramwinginga nyine umubwira neza ukamwinginga yego niko bimeze yego tukwereka impano yawe rero uririmba indirimbo yawe izwi cyane mama papa papa mama babyeyi banjye reka mbaririmbire ndabakunda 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 cyane Papa, mama, mama, papa, mes chers parents, je vous dédie cette chanson. Je vous aime, je vous aime, je vous aime beaucoup. Waouh, c'est bon, c'est très bon, c'est très magnifique. Merci. Tu chantes Pierre. Merci. Qui t'a aidé de composer cette chanson? C'est ma mère. C'est ta mère? Oui. Ok. Où est-ce que tu as mouru? Oui. Tu veux que tu aies mouru? Oui. Je t'ai amené le 24 décembre. Je suis venu à l'hôtel Hôtel Credo. Ah, ihutare? Yego. Hotel Credo. Yego. Wa. Abantu bose azahaze. Yego. Igitamuza cy'abana. Yego. Uzabaririmbira. Yego. Izo ndirimbo zose. Yego. Ese mbwira nta ndirimbo uzi kuririmba z'abahanzi ba mu Rwanda. Ndirimbo zo mu Rwanda. Ubwo ntazo. Twekomereze. Ok, mbwira rero sasa, Rwanje. Kuba uri umustari uca ku televiziyo Rwanda uririmba papa mama mama papa je vous aime beaucoup ubifata gute uri umustari ihutane ubwo ngubwo abana bose ntibakuzi ntabwo nyine ndi umustari nta mustari w'umwana ubaho yego ni ibintu bisanzwe ariko nyine ku bantu ntabwo biba bisanzwe ariko
njyewe kuri njyewe mba numva ari ibintu bisanzwe ntabwo wanditse umusitari ndi umwana ntabwo nabyemera ntabwo wabyemera ariko ujya wikwita yego abantu benshi ariko sinatako mbya mbyeyi oke ubifata gute rero iyo bambwiye gutyo nanjye kandi numva binteye ishema ariko ntabwo ari byiza ko avuga ngo umwana ni umusitari umusitari ni umuntu mukuru wumva bigushimishije se biranshimisha ariko ntabwo bivuze ko nyine ndi umuntu mukuru ngo ndi umusitari ntabwo byambuza oke basuraga sitari si byo se niba udashaka kuba umusitari ubwo none uraga sitari ubwo uri gatoya kangana gutya sibyo nta kibazo ariko nturi umusitari uri agasitari nungana na mama kuri uzaba uri umusitari yego nabwo nayitwaye neza ugomba kwitwara neza ukiga sibyo ukazana n'amanota meza ruwanje reka twakire mama muha amashyi menshi cyane nawe aze mama ruwanje nawe tugiye kumwakira sibyo oke nicare ubundi ebana nawe tuganire aduhe sitori mbere yuko tuganira mama ruwanje tukwakiriye mu kiganiro inkuru yanjye ufite umwana w'umusitari ego ubifata gute nako ngo wagasitari nk'uko mubivuga cyangwa benshi babivuga nyine ni umusitari kuko abantu bamuzi ariko we nk'umwana agomba kumenya ko nta mwana w'umusitari ubaho ni kwa mutoje agomba kumenya ko ibi dukora ari ukuzamura impano ye ntabwo agomba kumva ko arenze ku bandi bana kuko wenda afite iyo mpano cyangwa amaze kumenyekana niyo mpamvu rero umubwira ngo umusitari akakubwira ati buretse nta musitari w'umwana ubaho umuntu umusitari yamaze kumenya ubwenge yamaze gukura azi gukontorora ubusitari bwe si byo nari simbwira uyu mwana mwamureze gute kuri ubu ni umwana ufite ubwenge uzi kuganira udatinya kamera icyo ni ikibazo abantu benshi bambaza ariko nta bidasanzwe ahubwo ni umwana nyine wivukiye yarivukiye ariko nanone nanjye ngira ikintu cyo kumufasha nk'umubyeyi kumuba hafi iteka ubona ko tuba turi kumwe ibyo akora byose mba muyobora nk'umwana ikinyabupfura nkamubwira ko kigomba kuza imbere y'ibyo akora byose nkamubwira ko ishuri rigomba kuza imbere mu byo akora byose nubwo afite impano ariko agomba kugira ikinyabupfura akanakurikira amasomo ye kugira ngo byose bigendane kuba ejo bundi rero yarabonanye na madamu Jeannette Kagame nk'umubyeyi wayifashe gute se nabona uko mbivuga wa mugani we kuko nabonaga abuze uko abikubwira byaranshimishije bimpa kuraje bituma ngira morali kuko ibintu by'impano biragoye reka bivuge gutya ngo muri iki gihugu cyacu ibintu by'impano z'abana biri hasi cyane biragoye kubona umwana ufite impano kubona abantu bamushyigikiye biragoye cyane kuko nk'uko ubizi amaze imyaka igera muri ine inari mu buhanzi numva arabitangiye afite itanu iriya mama papa yihimbye afite itanu itandatu gutyo abimazemo imyaka igera hafi muri itatu ndumva irenga itatu abirimo hafi ne nubwo wenda abantu bagiye bamumenya muri iyi myaka iri ku ishize ya vuba ariko abimazemo igihe rero hari igihe nagiye ngera nkumva nshatse gucika intege bwa mbere agitangira kuririmba abantu barampamagaye bati uri umusazi wa mubyeyi we umwana we ko yari umuhanga n'iki agiye guta umuco bigiye kugenda bite ntangira gucika intege ariko kuko nabonaga ko umwana afite impano kandi ibyo akora bishoboye mfata iya mbere yo kumushyigikira ngira nabo ngisha inama bakuze bangira inama barambwira bati niwe wamujyanye muri sitidiyo ninjye wamujyanye muri sitidiyo mfata iya mbere rero yo kumufasha ariko nk'uko ubizi nyine indirimbo isohoka hari ibyatanzwe hari amafaranga ujya muri sitidiyo ugakora videwo ugakora odiyo videwo ni amafaranga hakenerwamo ibintu byinshi hari igihe cyageze rero nsa nk'aho ngiye gucika intege mbona ndashiriwe
numva nta yindi support abona ni nk'umunababyeyi nitwe tumufasha igihe cyageze mbona neza biranze ndavuga se mana yanjye ku mwana wanjye afite impano abana batangiye kumukunda ndabigirane nshaka gucika intege ndavuga ibintu mbona yego abana baramukunda ababyeyi baramukunda afasha abana benshi afasha ababyeyi benshi ariko siko mbona ngiye gucika intege mbona binsaba amafaranga kandi nkaba mbona ndi gushirirwa nayo mfite nkaba mbona nkomanga hirya no hino ngo ndebe ko yabona support kugira ngo impano ibashe kuzamuka bikaba byanga ariko nyuma ko ndi umukristo ndasenga nkomeza gusenga imana mbitwara mu bushobozi buke mfite ndavuga ariko ntago umwana nareka ngo impano yizime rero jo akomeza kugenda zamuka gutyo rero ubundi bamumagaye cyampaye ikizere nyereko ko n'ibindi bishoboka ako kwinjira muri presidency ntabwo ribere so hinjira ibintu bikomeye arakantu yansekeje mwe arambwiye ati mama ati ndishimye ku rwego utabyumva ati ariko ikintu kimbabaje ati n'uburyo ngiye tutari kumwe ati n'ukuntu wanguye inyuma ati impano yanjye uhora uyiruka inyuma ati ndabibona nyine amaze gukura usibye no kuba amaze gukura n'umwana ufite ukuntu akureba akabona ko ufite ibibazo cyangwa akabona ibyo urimo arambwiye ati umva ati ndishimye mama ati ndishimye ati ariko byuro tujyana bakaguha amahirwe yo kujyana nanjye ati umva ati nari kunezerwa kurushaho namwana mwana wanjye naye na amahirwe ubonye jyayo imana nibishaka wenda nanjye tuzajyanayo tuganire bikunde kandi niyo bitakunda byonyine kuba bagutekereje bakaguhamagara byampaye ishema byampaye icyizere cy'uko impano yawe izagira kure kandi nanjye nzakomeza kugushyigikira nk'umwana wanjye igihe cyose yego wumvaga se bakiguhamagara sinzi naho guhamagaye nijoro cyangwa ku manywa wamumagaye ku manywa waguhamagaye kubwiye ngo iki yakubutse mwana wawe tugiye kumujyana muri perezidansi yakubwiye ngo iki ikintu cyansekeje ni uko ibyo nari niteze ko bagiye kumbwira atari byo numvise bampamagara nk'uko biba bafite igitaramo nari nasohoye amafishe y'igitaramo cye nagisohoye nagishyize hanze navuze ko gihari noneho ariko ndibaza se nakoze ikosa numvaga nyine ari igitaramo cy'abana cyane ko ibitaramo by'abana mu majyepfo ntabyo tugira biriya bintu by'abana ibyicundo ntabihaba ambiyansi y'abana ntayihari kuko nk'ababyeyi benshi bakumye kugenda babinsaba mama rwanje umwana wawe turamukunda tumubona mu itetero tumubona hirya no hino hatandukanye wadufashije ukadutegurira ubwo rero njye numvuga nkoze ikintu cyiza ndavuga nti nubwo bigoye nagumye kugenda mbitinya imyaka myinshi ndavuga ko uyu mwaka reka mbigerageze hamwe n'imana ndizera bizakunda ubwo rero umunsi numva nabitinyutse ariko nkaba numva nzi ko ari akarere kamukunda nzi ko abayobozi bacu bamukunda nzi ko ibyo akora nyine igihugu kibikunda nicyo numvaga aho mfite icyizere kandi numva ngiye gukora ibintu byiza umunsi rero nasohoye amafishi ari hanze abantu batangiye kumenya ko rwanda afite igitaramo ndabyibukane nazisohoye mu gitondo nka saa tatu saa yine bamumagaye nka saa munani nindi kumwe na papa rwanje numva umuntu wamumagaye ndi umukozi w'akarere nitwa runaka nshinzwe abana nubwo uranyishinde ntitse ndavuga se nakoze ibitari mu nshingano z'abana nakoze ibihabanye n'abana numva ubwoba buranyishe ariko yampamagaye mu ijwi ryiza rituje mutega amatwi arangije ubwo njye nicyo ntengeye kumva numvaga ko ari byagiye kumbwira ati ibintu wateguye ni ibiki sinzi impamvu ari byo byahise binzamo cyane ariko numva arambwiye turashaka kubasaba ruwanje turashaka ko azajya gusangira n'umudamu w'umukuru w'igihugu papa wanjye niwe wari uhari byabaye ntabwo nabivugira kuri kamera byageze bite oya tubyihore yarasimbutse ati tubyihore ntabwo nabivugira kuri kamera papa wanjye amahirwe yari ahari we yarabibonye ni ruhanje se oya papa rwanjye twari kumwe rwanjye yagiye ku ishuri yego twari kumwe ibyabaye n'ubizi ati tugiye kumujyana muri perezidansi oya ntiwubizi ibyabaye n'ubizi yego reka tuve kubivugira kuri kamera ariko okay wowe byagenze bite ibyabaye barabizi nyine nibyo ndi kukubwira mu mutima okay niwe byabayeho nibyo byabayeho papa rwanjye n'ubizi ntiwe twari kumwe okay habaye iki tubyihorere
narishimye nyine kurwe kutabyumva mwana wanje sibyo uzinchuro zose wifuje kujya hari ahantu uzimfuro inchuro zose wifuje kuba wabona uri amubyeyi rero kuba byarabaye bintunguye no mwari mwana yari yanamuhimbiye n'indirimbo sibyo ya iya ndirimbo yaturirimbiye ngo ndandirimbo yabaririmbiye ni ya ndirimbo yikunzwe twa mama papa ifite ukuntu rero ikunzwe n'abana nabonye n'abanyamahanga abana b'abanyamahanga abana b'abayobozi ngo mudamu hararirimba ngo mudamu we yafashe amagambo arahindura kurumva hamwe aho hamuririmbira ni ya melodi akoresha ariko agashyiramo umudamu umukuru igihugu ubwo rero ni mama papa ye nyine kuko ni indirimbo yakunzwe n'abana benshi ni indirimbo yakoze ku mitima ababyeyi benshi buri wese akunda rero kuko ntabwo yarazi ko azajyayo yabonye umwanya yahawe amahirwe yo kumva ko azajyayo yamuhimbira indirimbo nziza cyane rwose akagenda akamuririmbira ariko mu gihe atarabona uburyo bwo kuvuga ngo wenda nzajyayo umwanya uboneke yari yafashira indirimbo mama papa yikunzwe afata ashyiramo amagambo ashobora kunezeza uriya mubyeyi ni ibintu bidasanzwe iyo umwana yinjiye ahantu y'ubukuru akajya muri perezidansi no ku isi yose abonye amahirwe akomeye binamutera kuraje byamuhaye kuraje usibye no kuba we nanjye ubwanjye nabonye ko byaba indi mvunikira ya majoro turara ntabwo babyoroshye ntabwo babyoroshye na nk'ubu tumaze iminsi ngaye twiruka muri Kigali amamoto hari igihe babenda kumugonga bitoroshye duhura na byinshi ariko nk'umubyeyi mu gihe nkiriho mu gihe nkihumeka sinzacika intege kuko abantu bose bambwira ko mfite umwana w'umuhanga mfite umwana ufite ibitekerezo byagutse ubonye ko n'uriya mubyeyi bahuriye hano ntiyaramuzi ariko yese atubwiye ati uyu mwana ni umuhanga cyane n'ubushize nyiri hano uzi ko nawe yabikubwiye akimubona ati mbonye umwana w'umuhanga niyo mpamvu rero mu mbaraga zanjye zose kandi nzi ko ari umwana w'igihugu ni umwana wanjye ko ni umwana w'igihugu ibyo akora igihugu kirabibona kandi nzi neza ko azangirira akamaro akakigirira ndetse akakagirira igihugu cyamubyaye yego n'umuryango birumvikana tubwire ku gitaramo rero igitaramo ni ku itariki tugifite ku itariki 24 z'uku kwezi ni ku cyumweru usanga hapi saa 7 kuri hoteli Credo njya gutekereza kuri kiriya gitaramo niwe wabinyibukije arampamagara arambwira twari twicenye turi kuganira ndambwira Serwa ko abantu bari kunsaba indirimbo yawe abantu benshi bagumye bansaba ko twakorana indirimbo ko nahinda umuririmbyi wese ko ndimo muri korarije yo muri katolike abantu benshi bakambwira se mama rwanje kugira ijwi ryiza rigisabisho ngiramo indirimbo abantu benshi bakunda basigaye banasaba ati waturimbe cya gisabisho urambwira ko watubabariye kwakirimbanye na rwanje watuwe mukazakorana akarimbo na rwanje ejo bundi rero ndicara mbwira rwanje ndamuganirwa twakoze akarimbo kanuhiri ko abantu bamye badusaba ko twakorana akaririmbo kuri indirimbo zawe wenyine nari kose ko nta mafaranga mfite ntangira kwiganyira gutyo nti turayikoresha iki rwanje itambwira ati kumama atubwira kuvuga indirimbo atubwo wibagiwe yuko ababyeyi bahora bagusaba igitaramo cy'abana muri Huye ati ibyo bintu babyibagiwe mama ndamubwira ibyo bintu ndabizi ariko se ko ari ibintu birebire Ariane njye mama wanje ibyo ndahita mbikora ndabona ubushobozi bwabyo ko mbona turi kuvuga ngo amafaranga y'indirimbo turahita tubona ay'igitaramo rwanje amwita ku mama ati sujya usenga atizera imana ati wowe biteguye ndabona umwana umpaye kuraje gutya mbitekerezaho ndyamye bimbuza amahoro hari ukuntu rero iyi mpano ye yatumye nanjye naguka mu bwonko rwose ndamushyigikira ariko ndamushyigikira ngo impano ye izamuka ariko nanjye afite ukuntu yanyaguye yatumye hari ibintu muri njye nanjye bivumbukamo izi mpano zose ari ukuririmba si no kuririmba bari n'umukinnyi w'ikinamico afite ibintu byinshi azi ibyo byose rero yatumye nanjye menya ko bindimo yampaye gutinyuka nawe uzi gukina ikinamico ikinamico nawe urabikina filime ndayikina nyina filime n'ikinamico ndayikina ariko ikinamico nahawe amahirwe nawe niwe babanje gushaka ko akina n'ikinamico yitwa umwana wanjye ishema ryanjye y'imbuto foundation igiye kugica kuri radio rwanda niwe babanje gushaka rero ndamubaha kuko numvaga ntabwo mpfa kumujyana mu bibonetse byose kuko nifuza ko
abo mwana nyine ni umwana ufite impano ariko nanone utarengereye niyo mpamvu utarengere ngo ajye mu byo abonye byose umwe aza muvugisha ibyo abonye hoya ntago mbikunda namaze kumva iyo kinamico numva ni kinamico ivuga ngo umwana wanjye ishema ryanjye binahuza ko nge nawe n'utwe dufitanye indirimbo kuzakora indirimbo yitwa ngo umwana wanjye ishema ryanjye numva bineye ishema numva ni Imbuto Foundation numva ni kinamico nziza izafasha abana niho namuhaye uburenganzira bwo kujyayo ubwo amahirwe nanjye baramamagara bati ngo nukinemo nk'umubyeyi hari ahantu nyine muzasaga umwana n'umubyeyi bakina yego mama ruwa dusoze ariko muturirimbira igisabisha ariko se noneho ruwa mwegere neza niko ubundi turirimbire igisabisha kigufi kanu gatoya kanu bakunda ubuse koko iri jwi na stress rimaze n'iminsi oya uriraza gusona neza ko kontu n'ubwo turirimbane okay nta kibazo mbere yuko tukiririmbaho reka uririmba ureba ari kuri mikro ariko utayegereye cyane uko mbere yuko tukiririmbaho reka mpa makuru neza ibyo warumbajije ku gitaramo mu gitaramo kiri kuri itariki 24 kuri hoteli Keredo mu karere ka Huye abana bari mu majyepfo mwese karibu bana nshuti zanjye bana nshuti za Rwanje kwinjira ni 2000 hasanzwe ni 5000 muri VIP tuzaba twobazana ibyicundo by'abana amamodoka y'abana tubasiga amarangi nashatse ikintu gishobora kuzashimisha abana kuko abana bagumye kubinsa bambwiye ati dukunda umwana wawe niki wadukura ngo natwe twishime karibu bana nshuti za Rwanje karibu babyeyi cyane ko umubyeyi uzaza ntituzamwishyuza azishyurira umwana wayinjire kuri promotion kandi umubyeyi nawe azaryoherwa kuko njyewe n'itsinda tuzafatanya tuzabataramira mu ndirimbo za Noheli kandi nawe azaryoherwa turirimbe ku gisabisho cyangwa gisabisho se ubu turirimbe nyagasani mana yacu soko y'imbabazi ni wowe twiringiye twumve dukomeze kararyoshisha reka rero tunasoreza ahangaha ikiganiro cyacu tubashimire cyane kubana natwe mu kiganiro inkuru yanjye ukomeze uteze intambwe ikomeye cyane Rwanje agire kure cyane azaba umuhanzi ukomeye cyane none azaba umustari kuko aracyari umwana reka mbo icyara gastari reka mbonereho mbashimire namwe ibi byose ntago nka mama Rwanje nabyishoboza umwana afite impano si nawe ifite wenyine hari abana benshi bafite impano hirya no hino rero kuba mu muntu umwanya mukamutumira mu bitangazamakuru bitandukanye mukagaragaza impano ye ibyo byose bintera ishema bikampa n'imbaraga zo gukomeza gukora kandi nizeye ko n'abadukurikiye impano bayibona rwose karibu munze mumfashe dushyigikiriye impano uretse n'iyi ya Rwanje hari n'izindi mpano maze kubona mu bana bamamagara mama Rwanje wafashije Rwanje bino natwe dufashe izo mpano zose dukeneye kuzizamura karibu rwose izi mpano zifitiye igihugu akamaro natwe twese nk'ababyeyi murakoze cyane yego.